Sha. So. Come. Sawa ni. So wali. Boss is the boss. Muweche taka mwana pitana. Oya wewe imba sito mushacha huko kirara. Boss is Listen ni kumbuka. Boss ntaho nakaraha. Kukira zo hano kukibuja. Ko kukono ubu. Gira va wimere. Aje mwana gukubita. Aha. Narukashanya. Arambwiye ngo ngarahara ariko ntawe uhari. Uvuze ngo Arahara ariko ntawe uhari. akomeye mutazo muri guki. Uje va mu gasoke jya vuba. Cyari gutabyo nanga bibi. Ariko boss ibintu byahiye nabi ngo nyari umutekano afite n'ibitabo. Ubasha Arambwiye ngo ntawe uhari. mutazo muri gucyana. Uje va mu yazi hano. Cyane nyije sasa. Boss ntawe uhari. Ariko mutazo mu misanje giraje. Ubasha. Muzabi. Uni nkawe iyo nza kabiri gatatu kugira ngo mere hanze wumva nta soni ufite. Sorry ntago namenye ko mwebwe mwuka byarama. Jesus is Lord. Kwicaso ryari nango. Icara nta kibazo. Kwica. Nkumvira ubusa. Ariko ndira kurya. Kurya se ibyo bizabirasa. Ndi no kurya muteka. None ntago ushaka kurya. Mbo ubwo rero ikinge Ndi no kurya ariko. aya ndabanda umva cyambere kingenza none. Yego mbwira urya ariko. Cyo kurya se. Aya uretse. Ubwo rero banzu nyumva. Yego. Amafaranga y'ibishingwe niyo undi ngenza mbere na mbere. Umaze amezi abiri utatanga amafaranga y'ibishingwe. None ngize kuza ukwirebera. Ni kuguca amande y'ibihumbi 5 byuko nta mafaranga y'ibishingwe yatanze. Amafaranga se ni kwanza. Ibishingwe mukora ku byo mubishyira he. Yesu. imwe ni ibi ni ibyano. Ese ari mu ngara. Ibi ni ibyano. Ariko ibyo butaha biri hari. None ka tubishyira dufite akantu tubishyiramo nta kibazo. Ariko ari mu ngara ni wabonye uzabishyira. Nanga ngatuke tubishyira. Abo ari mu ngara uzajya washyira. Nanga tubishyira. Ibi ni cyo bitaha nta kibazo dufite tubyegeranyirizamo kose. Ngo ibyo sizo byanyenga ubwo rero. Bambira neza. Kwana ari mu ngara bishami byo imyanda sibyo. Yego. Ngiye ko ni ari ngara cyari kimoteri bayiriyemo. Bambira barabishyiriyeho iki. Muteka. Babishyize kugira mujye muyizana hano mu rugo iwanyu murajya muyiteka muyirye se. Ngomba kujya kujya mwirinda umwanda mwebwe mukagira ubuzima bumeze neza. Ndeba nk'ibintu washyiza. Ibi nyine Wajya bimaze imyaka yewe wewe. Mwumva nta soni ufite ubwo. ndabikuraho pe ntugire ikibazo muteka. Umaze amezi abiri utishyura ibishingwe. Zari 15 by'ibishingwe biravuga. Reka nkubwire rero. Ubu nta mafaranga mfite rwose umbabarire uze kugaruka ntabaye saa 4 n'igice. Ugaruka nyuma saa 6 nta n'umuntu urengejeho. Nugaruka rwose ndiye guha amafaranga arabashyitse. Nuba ari kuri kore nuko nabikuza ariko natumije umweje ntihungire ikibazo. Reka nze nkwandike none. Ibyo bibazo ufite. Nengaruka ukambeshya. Ndahita nkujyana amaguru adakora ha. Ntabwo nakubeshya rwose ubwo sibyo nabikora muteka. Burya witwa Nitwa Kasuku. Gasuku. Amezi abiri atishyura ibishingwe. Mu baturage b'inyangamugayo ko ndimwe. Ni ukubera iki ko kutanyizeye? Yangamugayo se amezi abiri ashize utishyura. Amafaranga Urabona we batabankonora yuko abaturage bataba bari kugenda basori aho ibishingwe. Mbese uzajya kubijugunya urizera akazajya gute kandi mutanzanya umuhe. Wereka mubwire pe nyihanganira nyabona. Unyihanganire Umve nta kukwihanganira. None ubwo reka mbe ngiye. Nyuma saa 6 turagaruka. Mu kanya ndagaruka. Sanga utarayabona. Ntabwo uri bunyingo ndahita nkujyana n'amaguru adakora. Urakoze cyane. Sawa.
nundi ngibi nubusa gusa ko amafaranga abandi ndakura he utu dufaranga nenzi ko ndi bujye kudukinisha imashini none ubundi kuko ndabigenza gute umva shaka kado kwa mesiro puto kam chuchu na usuzugurira senze chuchu nakwitabye boss bega ikigoryi kuno kaza byagenze se boss uzije byagenze se ka nzawumena oya hajemo n'ibyo kumena n'umutwe oya reka nkubwire uratse nkubwire ntabwo binabyihangana ukumva boss nibyo nabyihangana oya umva ndabirambiwe ukazongera kugira umuntu winjiza hangana ukazongera gukora umuntu winjiza hangana uzambira ko inzu yubatse nawe naguha akazi boss konzi ko nta mwanzi ninjije nta mwanzi amafaranga bagiye gutanga wahembwaga umushahara wangahe si 2020 se we ntago bizi boss 2020 wahembwaga ngukaza 5,000 kandi nuburana icyo ni umwanzuro ngufatiye umwanzuro ntawo bazi ikibazo nuburana ndeta nkwirukana utahe gusa boss naho urandenganyije ntago nari mbizi kugira abantu ideni urandenganyije amafaranga y'ishingwa abona hano asanze hari y'ishingwa ubu se turagenza guteko yose nda urayishura nyine ntakunda ariko nawe ntago ubunkaze muyanyishyuramo harimo 5,000 ngukase we use mama abo nyine ubu nzamubwira gute koko ubwo uko zikoze ndetse mukataritawa mama wabyo ntibindeba ujya kuzanga ntabwo twagera amasezerano nawe we waje uragira gutyo gusa uri umukene uri kumva ndabyumva hasoni umva soka vimere cyane na mimere chenye nzo kaswe chuchu gusa n'ikintu gihe ntuzongera okay muza guteka komorauka swa kugarutse agaruka sasa pamwe kirenza 15 maze kingenze nawe urakizi nirwa mbivuga ahubwo ngwino wicara ushobora gusanga ari izindi gahunda ziba zikuze ngwino wicara karibu gahunda zihise kandi kubi reka mbeshyize n'ibitabo hano ari seko murya twe ariko reka kurya seko mbona uri mu myanda yanda si myanda kugira hari ibyo ba waguze hana urubye shana managurenje niyo myenda yo niko mbona isa ariko utekana nta gasuzuguro karimo ihangane rwose usuye imyenda ubona ihuriye niya ukiri guhanitsa agatuza nka kinuma ariko nta kibazo mbo hambaye papa wambyaye shana hawe umva rero wa mugabo we kuva mu gitondo niwezere sisimbano kuri imbuga yawe kingenzi urakizi n'amafaranga y'abanyerondo nako y'abantu bijyanye banze urya ibyo urya ibindi urabimbaza nyuma kurya ibyo ngibyo umuntu ajya yakoze akazi nanjye ubwo rero ubwo ikingenzi urakizi zana ibyo biceri by'abandi warese ko ibindi turi buganire murangije kandi nanjye ntunkure muri mundi yo kurya ntunesha peti wangu mbese ariwe nanjye utegeka undi ni ariko ubundi ko mbona uri kumusuzugura sha umenye umusuzugura uwari ndakubaha muyobozi kiravanira umeze n'ibitabo nushaka reka mbe mbigushye oya shyira ibitabo nga ariko duteraniye akazi ari urakoze cyane bo zana amafaranga y'ibishingwe rero reka nkubwire urambwira iki ntabwo ubeshye muteka amafaranga yarabuze umuntu ategereje kuko reka nkubwire ku bintu cyose sinandi kurya ibisheke sibyo sana bitoro uri urya ibisheke nta kindi kintu wari kurya imyanda yose urarya ukarunda ukumbuka kandi ibimoteri bibereho kujyana mu iki imyanda kandi hari abakozi babishinzwe bo kujya bayegeranya bayijyana kwizugunya muri ibyo bimoteri kandi barahembwa ntabwo uzi ko bakorera ubuntu none se ubwo urabona bazaga kubikora kubiterura hano batahembwa muteka uzi n'ibindi nta mafaranga mfite pe umve gabanya imiteto reka nkubwize oya gabanya imiteto umva jya kurega aho ushaka njyewe nta wankanga nkuri wanjye iwanjye n'iwanjye nta birenze umva nose ndakubyo ntafite mbwira ngurisha iriya televiziyo basi nyaguhe rero umva reka nkubwire utumva nagumye nkubwira noroheje harakara bikaba nabi
Oya rwose reka ngwe. Genda uzagaruke ejo. Yenda ngaruka njyahe korone ntayo uvana yajyanye. We kiravaho ubwo nigendere. Nese ndagwana afite. Reka ngwe we tagumumenyera. Nako yashaka mugeze kuri muteka. Urambwira iki kiravomeza amafaranga. Mfite ibihumbano mvene ngiye gukina imashini. Oya. Urakina imashini. Hame n'ifaranga rikaboye mfite ikintu ngiye kuvuga. Oya. Ibyo ngibyo bigira umwanya wawe. Hanze usetinge ibyo ndi kugusaba none nurangiza. Ugenda ukina izo mashini nurangiza ukora icyo ushaka. Ariko se kuri kumbwira naho ushaka kunguta muteka. Mve twumvikana utaguminisha. Ntabwo nge n'igikinisho. Sohoka wowe sohoka. Umve nubwo wayubatse nayigukubitiramo. Mfite uburenganzira bwo kuzavuga. Wagiye ukihangana ukazaza ejo koko. Njya hehe? Ujya hehe? Umvikana utagumumenyera. Kwanza jya hino jyavuga. Ubusa muteka. Umvikana. Ariko kanze mpamagare polisi ye izi kumfasha. Polisi nyine siko nje wazo kumva. Buriya yukinyumva twari kubyoroshya. Ariko waza kunyumva. Kanze mpamagare polisi noneho no uri bubyumve kurushaho kuko nge umvaga ntacyo ndi kuko. Reka mubwize ukuri muteka. Umbwire iki? Ibi sinzi katero ntago polisi yava ku cyicaro cyayo. Ngizire amafaranga y'imyanda muratubeshya. Kere kuyamagaye nkabibona koko karibyo. Njye ntago nabyemera. Sawa reka nze nkwere. Wanze kuma amafaranga ntarayihamagara. Kereka polisi yahageze njye ntago nabyemera ntago aribyo. Kanze nyihamagare buriya wibwira ko ibyo mvuga atari byo. Ubwo ugiye guhamagara ikirara cyane wanyu. Yesu! Ntari reka mpamagare icyo kirara nikiza n'ubimenye. Jesus. Blood of Jesus. Yesu atuvugana. Uravugana na Mutekano Bakame. Ubwo nyine wasanga kuri uwo muryango uriho nimero ya 12. Hari ikibazo cyahavutse ukaba wafasha kugikemura rwose. Nari binyaruka ubimfashe rwose. Nyaruka nta kibazo. Ya 12. Ubwo nurangira urasanga n'abamagaze hanze. Nyaruka rwose byakaze. Simbuka byakomeye. Nyaruka nubizi se ko ndi nkwakuzi we nyaruka nabi. Uriyo wanze kubyumva. Singe kumutera hanze kumena kitovuga sosi komeye. Jana. That ain't Falco. Ntabwo twaheje nyaruka. Meze gute? Urabona rero umuturage wa hano rwose maze iminsi za kumwishyuza amafaranga y'ibishinzi. Yanze kuyamba. Noneho rero agashaka kumubitiwe nanjye nawe icyo namukorera. Yenda wewe ushobora kubuje ukaba wamufasha wenda icyakina nabyo ntabyase. Wowe ngenda akazi se. Wewe ngwino muravugana wa mubo. Dore nguri aho yicaye ngozi wiwe. Nuyisi. Ngize kakara kagaye. Wewe namahoro cyane se. Amahoro. Ko kanga habaye iki? Nta kibazo ari. Nta kibazo mfite ni ukuri. Oya bawe wamiya. Wowe wananiranye se. Oya. Kumvikane rero. Yenda wewe wamufasha. Umva ndakuba. Nanyana ni iki? Twari kurya moyo. None se nawe kwinya. Bonje nitwa Claude Kasuku. Abankorera ku rubuga bitanye n'Ihanda TV. Okay, nanjye banyita Nishimwe Kanuma, abankorera. Ibyo niryo bakwita none ukitwa nde? Nitwa nde? Cyangwa nayo ngayo n'ubundi. Nayo ngayo. Abankorera ku rubuga
Nyamihanda TV. Nanjye banyita Theogene Ruganza. Yego. Wowe se ukamukorera he? Nanjye nkorera kuri Nyamihanda TV. Ubwo se twese dukorera hamwe? Wasanga ari byo bose, wasanga ari byo. Ubwo ntabwo mbibuka. Turebe neza wasanga ari byo bose. Sorry, ndashaje. Noneho mwebwe se muragenzwa n'amakuru ki? Urebye nyine abari ibisamenya bababwira tugane turebe nyine uburyo icano yacu yazaduteza imbere nyine nk'abantu baba bari kutureba wenda bagira uko babigenza. Okay, muvuze ingingo. Muraho neza. Ni rwa rubuga rwanyu natwe rwa Nyamihanda TV. Kora subscribe, ukore comment, usharinge ku nshuti n'abavandimwe. Byose like ubikore ntacyo bigutwara kandi tujye duhurira aha ngaho kandi akunzogera fungura inzogera batibagiye no gutera comment. Comment ni ingenzi nuko uko mudufasha mukeneye nko kuduha ubufasha ni 0793 mvuze gute 0793 702 mvuze ngo 702 618 618 mvuze ngo iki 618 ni 0793 700 618 aho ngano wadusanga mu gihe ushaka kudutera inkunga. Murakoze cyane, murabeho. Ciao ciao. Dorime interimo